nongeye gushima Imana kuri uyu munsi wacu wa gatatu turimo kwiga ku nyigisho ivuga ku mbaraga z'amasezerano. Uyu munsi ndigisha nubwo ari umunsi wa gatatu ariko ndigisha ku gice cya kabiri. Nawe ku bwa mbere ryari ijambo ry'ibanze, ejo twavuze rero ku gice cya mbere cyitwa ejo twavuze ku gice cya mbere, nyuma uyu munsi rero turi ku gice cya kabiri. Ejo navuze uburyo Imana ikurikira isezerano ryayo ikaririnda. Uyu munsi ndavuga ku guhindurirwa izina, imbaraga z'amasezerano, igice cya kabiri, agace kitwa guhindurirwa izina. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ndagira ngo mbwire buri muntu wese umurikiye, haba ari muri iri teraniro, yaba ari ku bihumuriza ibihumbi badukurikiye mu mpande zose z'isi, abantu batangiye kutelefona muri Amerika, mu Burayi, barimo gufashwa n'izindi nyigisho zatangiye kubageraho. Ndagira ngo mbabwire, iyo Imana ijya gusoza isezerano irabanza igahindura izina ryawe, igahindura izina witwa, ikaguha izina rishya. Amen. Haleluya. Terano mwese haleluya. Ngira ngo impamvu mutarimo kuvuga amina cyane ntabwo murabyumva. Tusome ijambo ry'Imana, turasoma mu gitabo cy'Itangiriro, turasoma ibice 17 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 5, turasoma n'umurongo wa 15 kugeza ku wa 16 w'icyo gice cya 17 nyine cy'Itangiriro. Uwadusomeye arasoma neza, amfashe niba hari aho rero tuzagumana rwose muri izi nyigisho. Itangiriro 17 umurongo wa mbere kugeza ku wa 5, hanyuma usimbuke usome 15 kugeza ku wa 16. Uwa mbere kugeza ku wa 5 haranditse ngo Aburahamu amaze imyaka 40. Ntabwo ari Aburahamu amaze imyaka 99 avutse, Uwiteka aramubonekera aramubwira ati, ni njye Mana ishobora byose, ujye ugendera imbere yanjye kandi utungane rwose. Nanjye ndasezerana isezerano ryanjye nawe, nzakugwiza cyane. Aburahamu arubama, Imana iramubwira iti, dore isezerano ryanjye ubwanjye ndariguhaye, nawe uzaba sekuruza w'amahanga menshi, kandi ntuzitwa ukundi Aburahamu, ahubwo wiswe Aburahamu, kuko nkugize sekuruza w'amahanga menshi. Amen. 15 na 16. Imana yongera kubwira Aburahamu iti, izina rya Sarayi umugore wawe ntukamwite ukundi Sarayi, ahubwo ujye umwita Sara. Nanjye nzamuha umugisha kandi nzaguha umwana w'umuhungu, kuri we nzamuha umugisha koko, kandi azaba nyirakuruza w'amahanga, abami b'amahanga bazakomoka kuri we. Amen. Bana ndagushimiye mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, mushimiye ko ngiye kumwemerera guhagarara imbere y'iteraniro n'imbere y'abantu bankurikiye mu mpande zose z'isi. Ndasaba Umwuka Wera ngo abane natwe muri iyi nyigisho ivuga ku mbaraga z'amasezerano, kugira ngo buri wese amenye uko agomba kwitwara mu masezerano Imana yamubwiye. Urakoze Uwiteka ubane natwe muri uyu mwanya, mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Yesu ashimwe cyane. Iyo dusomye mu gitabo uhereye mu bice 12, igihe Imana yahamagaraga Aburahamu, ntabwo yitwaga Aburahamu, ahubwo yitwaga Aburahamu. Birashoboka ko hari abantu babyumvise aribwo bwa mbere. Mumwiza ukuri, hari abantu babyumvise aribwo bwa mbere. Mwari muzi ko yitwa mwajyaga musoma mukumva ukareba na Aburahamu.
ubundi ntabwo ariko yitwaga. Aburahamu ni izina risa yahawe, ariko ubundi yitwaga Aburamu. Uyu Aburamu umugore we nawe ntabwo yitwaga Sara, umugore we nawe yitwaga Sarayi. Hanyuma ahamagarwa rero yumvira Imana imuha amasezerano, imubwira ko izogeza izina rye, izamugira ubwoko bukomeye, izamuha umugisha, kandi azaba umugisha, umuvuma izamuvuma. Turacyari ku ntego y'igiterane cyacu iri muri Habakuki ibice 2 umurongo wa 2 kugeza ku murongo wa 3. Havuga ngo nuko arambwira ati ibyerekanwe ubyandike ku mbaho ubigaragaze. Ntabwo biza nuko bifite igihe byategekewe, ngo ntabwo bizabeshya kandi ntabwo bizatinda kugigeraho, ngo ariko nubwo byatinda, haleluya haleluya, ubitegereze kuko kuza ko bizaza ntibizahera. Mana ishimwe cyane. Reba amaso y'umuntu mwicaye mubwira ngo ntibizahera. Ibyo Imana yavuganye nawe bizaza ubibone, abakunzi bawe babibone, abanzi bawe babibone. Amina haleluya, kuko nta jambo Imana ivuga ngo rihene. Imana yo mwijishimwe cyane, haleluya. Hanyuma rero Imana ibwira Aburamu, iramubwira ngo nugendera imbere yanjye ukanyumvira ugatungana, ngusezeranije ko uzaba sekuruza w'amahanga menshi, ngo kandi ntabwo uzongera kwitwa Aburamu, ahubwo wise Aburahamu. Haleluya. Ngo kandi n'umugore wawe Sarayi ntuzongere kumwita Sarayi, ujye umwita Sara. Amena. Haleluya haleluya. Ndagira ngo ubwire ubutumwa ufitiye buba ku ntebe y'Imana. Imana yantumye kukubwira ngo ndavuga buri muntu wese ufite amasezerano y'Imana. Umuntu ufite amasezerano y'Imana muri iri teraniro navuye ngo haleluya. Imana yantumye kukubwira ko iguhinduriye izina. Amina. Reba mu maso y'umuntu mwicaranye umubwira ngo Imana yashaka kuguhira irindi zina, shaka kwita izina rishya, shaka kuguha izina rishya. Haleluya haleluya. Iri zina rishya rero iyo uryiswe ugatangira no kurivuga, nibwo amasezerano asohora. Ubundi ijambo Aburamu mu rurimi rw'Igiheburayo bisobanura umugabo udashobora kubyara. Wa wundi kwa muganga bapimye bagasanga atabyara. Hari abantu bagira ngo ni abagore batabyara gusa, ariko n'abagabo harimo abagabo batabyara. Mwe bapimye bakavuga batumva rero imbuto zawe ntabwo niye, ntabwo wabyara. Mu Giheburayo aba ari Aburamu. Hanyuma igihe cyose yari amaze akiba kwa Setera yari Aburamu. Imana imuhamagara ikamwishyurira ikamuha isezerano, nabwo yari Aburamu. Imubwira mu bice 12 umurongo wa 2 n'uwa 3 ngo nzakugira ubwoko bukomeye, nzogeza izina ryawe muri wowe n'amahanga yose yo mu isi azaherwa umugisha, ngo nzamuha umugisha, ngo uzaba umugisha, ngo uzakuvuma nzamuvuma. Icyo gihe cyose yari akitwa Aburamu. Reba mu maso y'umuntu mwicaranye umubwirire ngo wari uzi ko maze igihe witwa Aburamu? Nubwo ufite amasezerano, nubwo hari amasezerano Imana yavuganye nawe, impamvu nta gihinduka, impamvu igitekerezo uko
watekerezaga utarahabwa isezerano ni uko ukitwa izina rya mbere ryitwa Aburahamu. Reka sobanure neza kugira ngo umenye izina ryawe rya mbere. Niba Imana yagusezeranije inzu nziza ukaba ugikodesha, iryo ni izina ufite ry'umuntu ukodesha, ryo ni Aburahamu. Uraburahamu umuntu udafite icyo afite. Niba ugikodesha bati ninde ngo ni wa mugabo ukodesha kwa runaka, ni wa wundi ukodesha inzu yo kwa runaka. Ni ukuvuga ngo iryo zina nubwo Imana yakubwiye inzu yawe, Imana yakubwiye inzu izaguha, ariko uracyari Aburahamu. Hanyuma Imana yakubwiye ko izaguha umugabo wa mukobwa we, ariko kubera ukuntu wapfushije ubukwe nawe ubwawe wiyita wa mukobwa wapfushije ubukwe. N'abandi iyo bakuvuga, iyo umuntu ashaka gusobanura neza aravuga ngo ntabwo uzi wa mukobwa ngo uwo urambagizwa ubukwe bugapfa. Iryo ni izina ugifite nubwo Imana yakubwiye umugabo, ni izina ryawe. Hanyuma niba Imana yaravuze ko izaguha ibiryo, kandi muzi ko Imana igitanga ibiryo sha, Imana igitanga ibiryo. Haranditse muri Rusi ngo nuko Nawomi amenya ko Imana yagendera igihugu cy'iwabo ikabaha ibiryo. Imana itanga ibiryo, Imana akwiye kuzaguha ibiryo, ariko uracyabwirirwa ukaburara. Iryo ni izina ry'umushonji, uracyitwa umushonji nubwo Imana yakubwiye ko uzarya ukanywa ugahaga. Imana yakubwiye ko izagukiza igifu, ariko uracyakirwaye, uracyari umurwayi w'igifu. Niryo zina ufite nubwo Imana yakubwiye ko izakigukiza. Imana yambwiye hashize imyaka kuva muri 1991, Imana yambwiye ko izankiza aya maso, ariko ndacyafite izina ry'impumyi, ry'umuntu ufite ubumuga bwo kutabona. Ndacyafite izina ryo kutabona. Nuko nawe Imana yakubwiye ko izaguhindurira amateka, ariko uracyari muri ya yandi. Iryo ni rya zina rya Aburahamu, uracyafite rya zina wari ufite ugihabwa isezerano. Imana yaguhaye isezerano ndabizi, kandi niyo yavuganye nawe yakubwiye ko izakuzamura ikakwicazanya n'ibikomangoma, ariko uracyicaye hasi. Iryo ni ryo zina witwa ubu ngubu, niryo nawe wiyita, niryo zina abantu bakubonana. Imana yakubwiye ko uzagira kampani ikomeye cyane, Imana igufashe, ariko uracyari gukorera abandi. Niryo zina ukitwa, uri umuntu ukorera abandi, nubwo mu mwuka hari ibyo Imana yavuganye nawe. Haleluya, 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 haleluya. Umuntu Imana ifite icyo yavuganye nawe muri iri teraniro, navuge ngo haleluya. Ndagira ngo mbwire abantu Imana yagize ibyo ivugana nabo, ntabwo ibikubwira ngo bitabire ako kanya, nubwo mu isi y'umwuka iba yavivuye, ariko wowe hari ibikubwira ukabona uracyari wa wundi. Abantu bagakomeza kukubona uko bakubonaga, bakagufata uko bagufataga, bakakwita uko bakwitaga. Niba ari umushonji wakomeza ukwitwa umushonji, niba ari umushomeri wakomeza ukwitwa umushomeri, niba uri umukene wakomeza ukitwa umukene, niba uri umurwayi w'indwara runaka wakomeza ukwitwa iyo ndwara. Mana itugendere, irakubwira ngo nzakora ibi, nzagukoreranya. Uhuye n'abahanuzi babisubiramo, ariko uracyari wa wundi. Abantu umuntu Imana yabwiye imodoka, ariko ukaba ukigenda n'amaguru, uracyari umunyamaguru, uracyari umusabyi w'ibifiti. Imana yakubwiye ko izagukura ku mukungu,
ikakwicaranya n'abami, ariko ibikubwira wicaye ku mukungugu nyine, ibikubwira uri mu mukungugu. Ni ukuvuga ngo kubera ko Imana bikubwira uri mu mukungugu, uracyari mu mukungugu. Ibyo niyo zina witwa, ibyo ni izina ryawe. Izina nashatse kuvuga ni izina rihwanye n'ubuzima urimo, nawe urarizi. Niba ari ideni ufite, uracyari umuntu ufite ideni, niyo Aburahamu yawe, niryo zina ryawe. Imana rero yongeye kukubonekera. Haleluya! Imana irongera, uvuga ngo irongera. Imana irongera ibonekera Aburahamu. Ongera usomere inshuti yanjye, usome umurongo wa mbere ugeze ku wa 5. Magambo yafashe umutima wanjye cyane. Haleluya! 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 Ifate gutyo rero mugenzi wawe, mubwire ngo polisi, mubwire ngo uracyitwa rya zina, uracyari wa wundi nubwo Imana yavuze. Nyirabahizi uracyitwa nyirabahizi sha, na rya rindi jambo uracyitwa rya zina. Nahoze mbaza Pastor Ruben n'inzu yawe yarayitashye, ati wapi inzu yawe yubatse inzu nziza yo gucaho Pastor Ruben, ariko ntarayitaha. Aracyari umuntu nyine wubatse inzu ariko utarayijyamo. Iryo ni izina, aracyari Aburahamu. Abantu bamaze kumenya izina ryabo, kandi nubwo Imana yaguhaye isezerano, ndi wa Yesu, nk'amasezerano ufite, ariko ubu ngubu ntagaragarira amaso. Uracyari wa wundi rero. Umva ubutumwa rero nakusaniye. Soma dusomere. Aburahamu amaze imyaka 99. Aburahamu amaze imyaka 99 avutse. Vuga ngo ikibazo si imyaka. Komeza. Uwiteka aramubonekera aramubwira ati, Uwiteka aramubonekera aramubwira ati, mbwira umuntu mucanye, murebe mu maso umuntu mucanye, mubwira ngo Uwiteka arakubonekeye. Uwiteka arakubonekeye. Uwiteka arabonetse, arongera akubonekeye nanone, arakubonekeye. Wowe unoze amatwi, ndabizi ko hari ibyo wavuganye n'Imana, ndabizi ko hari ibyo Imana yakubwiye, hari ibyo abahanuzi baguhanuriye, hari ibyo warose mu nzozi, hari iby'ijwi ryakubwiye, ariko Uwiteka arongera akubonekeye. Vuga ngo ndabonekeye, vuga ngo ndabonekeye. Uwiteka arongera akubonekeye. Komeza. ni njye Mana ishobora byose. Ngo ni njye. Haleluya! Amen. Uzi ikintu Imana ibikorera ibi bintu kugira ngo yongere ikubwire, igusubizamo intege sha, yongere igusubizamo intege, wongere wizere, wongere wihangane, wongere uryamusinzire. Ngo ni njye Mana ishobora byose. Hamagara umuntu mwicaye umubwire ngo urongere urabonekewe. Mubwire ngo Imana ishobora byose irongera irakubonekera. Amina, amina, amina. Erega ibyo bintu Imana irabishoboye. Kuguha imodoka Imana irabishoboye. Kuguha kampani, kuguha amakamyo menshi Imana irabishoboye. Kuguhindurira amateka Imana irabishoboye. Kukubakira inzu Imana irabishoboye. Kugukiza sida Imana irabishoboye. Kugukiza kanseri Imana irabishoboye. Kukubohora Imana irabishoboye. Irongera irakubonekera. Ikubonekera ariko ukiri Aburahamu. Nubwo ukiri Aburahamu, nubwo uri Aburahamu, ntabwo biri buze Imana kukubonekera. Aburahamu ni muri ya sura abantu bakikubonamo, nawe wibonamo. Imana irongera irakubonekera, iravuze ngo ndi Imana ishobora byose. Haleluya! Amen. Umuntu mwicaranye mumbariza izina rye, mumbariza izina rye. Muhamagara umuvuze mu izina kubwira uko mumubwira. Mubwire ngo Imana yongera irakubonekera, kandi yongeye kuvuga izina ryayo. Iravuze ngo ndi Imana ishobora byose. Na bya bindi yabishobora, iyo ndwara irayishoboye, ibyo bibazo irabishoboye. Ni Imana ishobora byose. Nubwo ukiri Aburahamu, nubwo ugisa kwa kundi wasaga ugihabwa isezerano, nubwo ukimeze uko wari umeze, ariko yongera kubonekera ngo Imana ishobora byose.
komeza. ujye ugendera imbere yanjye kandi utungane rwose. Kondisiyo mwana w'isezerano, muntu wese amasezerano, Imana ishobora byose iravuze ngo ujye ugendera imbere yanjye kandi utungane rwose. Komeza. nanjye ndasezerana isezerano ryanjye nawe. nanjye ndasezerana. Erega Imana yaguhaye isezerano irongera igasezerana. Niyo mpamvu haleluya, amen. majyambe, niyo mpamvu babikubwiriye kanyarira no kumuza amarira bakamusubiramo. Niyo mpamvu haleluya, mushime, niyo mpamvu babikubwiriye mu rugo no mu rusengero bakabisubiramo. Niyo mpamvu wabyumviye icyinzovu n'ikabarondo Imana ikongera ikabivuga. Iravuze ngo ndasezerana nawe isezerano, nubwo hari ibyo navuganye nawe ariko ndasezerana. Haleluya, haleluya. Ndavuga imbaraga z'amasezerano, ndasezerana nawe, ndasezerana nawe isezerano. Komeza. nzakugwiza cyane. Ntabwo nitaye uko bisa, ntabwo nitaye uko bimeze. Ishobora byose iravuze ngo nzakugwiza cyane. Vuga ngo cyane, vuga ngo cyane. cyane. Nzakwagura cyane, nzaguha umugisha cyane, nzagushyira hejuru cyane, nzakugaburira cyane, nzakurinda cyane, nzakurwanirira cyane. Haleluya. Ishobora byose ntiyitaye ku myaka umaze. Pasiteri Rubeni, ngira ngo nawe musaza uri hano uraturuta twese. Hano ufite imyaka ingahe? Ubundi ishuri n'abakirizo 72 arandusha 12. Murumva ari mike? Ariko pasi niyo hari icyo Imana yavuganye nawe, Imana irashaka kukugwiza nubwo ufite 72, ikakwagura ikakwishyira aho yavuze ko izamushyira. Titaye ku myaka yawe. Komeza. Aburahamu arubama. Aburahamu mwagomba kuba wubamye utangariye Imana, arubama. Komeza. Imana iramubwira iti, dore isezerano ryanjye ubwanjye ndariguhaye. nawe uzaba sekuruza w'amahanga menshi. Ntabwo nitaye ko ushaje, sinitaye ko ufite imyaka 99, uzaba mu rugo rwawe. Sinitaye ko haleluya, haleluya. Iby'amategeko arimo kuvuga ubu, wenda bavuga ngo umuntu udafite perimi, utazi gusoma no kwandika ntazongera kubona perimi. Imana ikaba yavuze ko izaguha perimi, izabisoza ititaye uko babivuze. Niyo waragiye kwa muganga ngo iyi ndwara ntikira, izagukiza ititaye ku imiti n'ibinini byayinaniwe. Niyo yaravuze ngo nzaguha umugisha, izabikora ititaye ku imvura yanze ko. Komeza. kandi ntuzitwa ukundi Aburahamu. Umva we, ntuzitwa ukundi. Bwira umuntu cyangwa ntuzitwa ukundi Aburahamu. Komeza. ahubwo wiswe Aburahamu. Amina. Haleluya. Ntuzitwa ukundi umuntu wacitse intege, wiswe umuntu w'umunyembaraga. Ntabwo uzitwa ukundi umunyabwoba, wiswe umuntu washize ubwoba. Ntabwo uzitwa ukundi umunyenzara, wiswe umuntu wagabuye wagahaga. Akira izina rishya, ndahanura izina rishya, ndaguhanura izina rishya. Akira izina rishya. Hamagara umuntu mwicaranye umuvuze mu izina, muhamagara umuvuze mu izina, mubwire ngo Imana ya Aburahamu iravuze ngo akira izina rishya. Bya bindi Imana yakubwiye byakire. Haleluya. Amina yanyu ni ntoya. Haleluya. Iyo uri izina
akira izina rya Yesu, akira izina rishya, akira izina rihwanye n'ibyo Imana yakubwiye. Amina, amina. Niba yarakubwiye ngo uzaba umukire, none akira izina, tangira witwa umukire, ujye ubwira abantu ko ndi umukire, yewe ndi umukire. Amina, amina. Haleluya. Njye mbwira abantu ntabwo nzongera kwita impumyi kuva none, kuva uyu munsi uzongera kwita impumyi, nta muntu uzongera kubyumva. Amina. Kubera ko Imana yambwiye ko izahiza amaso, nakira izina rishya. Ngoyeza akira izina rishya, Happy akira izina rishya. Ni izina rishya, buri muntu wese nafata izina rishya. Tangira ufata izina rishya, tangira ufata irindi zina, bya bindi Imana yakubwiye, ibyo Imana yakubwiye Majyambere, ibyo Imana yakubwiye Janvier, ibyo Imana yavuganye nawe, akira izina, byitwe nona. Ibyo Imana yakubwiye byitwe nona. Haleluya. Yitwa umuyobozi wa kampani nona, yitwa umuntu muzima utarwaye nona. Nubwo Imana yaguha isezerano yuko izagukiza urwaye ukaba ukibabara, tangira witwa umuntu muzima nona. Yitwa umuntu wabyaye nona, yitwa umukobwa warambagijwe wakoze umukwe nona. Utangira witoze kutereka amaso, tangira witoze kwambara agatimba, tangira ube muzima nona, ube muzima nona. Imana iravuze ngo ntuzongera kwitwa Aburahamu, ntabwo uzongera kwitwa Aburahamu, ahubwo witwa Aburahamu. Uhereye none, vuga ngo uhereye none, uhereye none, vuga ngo uhereye none, ndahanura ngo uhereye none. Oh, haleluya. None abantu Imana yako izahiba iryo nibavuge ngo haleluya. Haleluya. Ntabwo uzongera kwita intabwe ukundi, ntabwo uzongera kwitwa umukene ukundi, ntabwo bazongera kukwita umurozi, ntabwo bazongera kukwita umunyantege, ubaye umunyambaraga. Ntuzongera kwitwa umusinzi, akira izina ry'umuntu wuzuye umwuka wera. Ntuzongera kwitwa izina ry'umuntu ucumbagira, akira izina ry'umuntu ugenda neza. Ntuzongera kwitwa izina ry'umugore umukobwa uzapfa atabonye umugabo, tangira witwa izina ry'umugore ufite n'abana n'iwawe. Imuka mu nzu y'abandi none mu kwizera, tura mu yawe, tangira witwa izina ry'umuntu ufite wakira imfunguzo z'inzu yawe, akira imfunguzo z'imigisha yawe, akira imbaraga zawe, akira guhemuka, akira ububyutse. Ngewe mpindura izina kuva none, nakira izina rishya. Haleluya. Abantu bumva birimo kuba nibavuge ngo haleluya. Uva mu mimerere, uva mu miterere, uko wari umeze ugihabwa isezerano. Wari witwa Aburahamu ndabizi, ariko Imana ishobora byose iravuze ngo uhereye none, uhereye none, uvuga ngo none, uhereye none, uvuga ngo kuri iyi tariki ya none, kuri uyu munsi, kuri iyi saha, muri uyu mwaka, haguruka usimuke uvuga ngo nakiriye izina rishya, nakiriye izina rishya, nakiriye izina rishya, izina rishya. Ndavuga imbaraga z'amasezerano mu kwakira izina rishya. Komeza, komeza. kuko mugize sekuruza w'amahanga menshi. Uvuga ngo kuko Imana yavuze ngo ugize, uvuga ngo hari ibintu ngizwe nona, ugize umuyobozi w'abantu, ugize umugabo mu rugo rwawe, ugize umugore ufite amahoro, ugize umuntu wanesheje ibyaha, ugize umuntu wuzuye imbaraga z'Imana, ugize umukozi wanjye mwiza. Uhereye none akira irindi fu. Amina. Soma ngo 15:16. Imana yongera kubwira Aburahamu iti, Imana yongera ubwo byahindutse, Imana yongera kubwira Aburahamu iti,
Sarayi umugore wawe ntukamwite ukundi Sarayi, ujye umwita Sara. umva mwana wawe wabuze ubwenge mu ishuri ntukongere kumwita ikigoryi, rero ujye umwita umunyabwenge, mwita umuntu wuzuye imbaraga z'Imana, umuryango wawe wuzuye amakaga n'abadayimoni. ntuzongere kuwita umuryango wamazwe n'abadayimoni, wita umuryango wuzuye imbaraga n'umwuka wera. urugo rwawe rwita irindi zina, umurimo wawe wita irindi zina. haleluya, haleluya. ibyumba byawe byita andi mazina. soma Samweli wa mbere 25. soma Samweli wa mbere 25 umurongo wa 25. Samweli wa mbere ubwo rwa igitabo cya Samweli wa mbere, igitabo cya mbere cya Samweli 25 umurongo wa 25. umurongo wa 25. Samweli wa mbere 25 haranditse ngo ndakwinginze nyagasani we kwita kuri icyo kigoryi Nabali, uko yitwa niko ari, izina ni ryo muntu Nabali. rekeraho mwajyaga mujya ngo umugani w'abanyarwanda bivuga wonyine, aramwa ngo ntiwongere kwita kuri icyo kigoryi Nabali ngo izina ni ryo muntu. izina ni ryo muntu. vuga ngo izina ni ryo muntu. vuga ngo izina ni ryo muntu. umugabo ngo akira izina rishya rero. Akira izina rishya. kandi iryo zina rirakubera iryo muntu. amina. Yakobo kugira ngo ahindurirwe izina yakiranye na marayika. nimbona umwanya nzabigisha gukira ibyo bita gukira na marayika. reka mbivuye gato, n'ugusenga ijoro rigatandukana, ko dusenga bukarinda buke, ibyo bita gukira na marayika. nuko marayika aramufata, amaze kumufata aramubwira ngo simureke utambaye umugisha. aramubaza ngo witwa nde? ati ndi Yakobo. aravuga ngo kuva none niswe Isirayeli. amukora n'umunyonga y'ipako, ingendo irahinduka. umuntu wahindura izina hihindura n'ingendo. hindura n'ingendo, utongera kwigendesha nyine nk'iryo zina wahawe. amina. utongera kwirebesha nk'iryo zina wahawe. haleluya, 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 haleluya. ndavuga imbaraga z'amasezerano mu guhindurirwa izina, kwakira izindi zina. Imana imujishimye. bene data mumurikiye, bene data muri mukunyumva, ndagusabye uhindura izina ryawe. Rwagasana ni umukristo wari yakwishimye. najyaga mperekeza ngiye Rugazi, nkanyerera nkikubita hasi, umunsi umwe nikubita hasi ivumbi rirandenga. arimo ngo Pasiteri Kayitare ubu rwose ngo wasinze Imana ikaguhiza umwe k'abarondo. mpita mubwira nazinze umunyi, ndavuga ngo ndayifite mu izina rya Yesu. arambwira ngo niba uyifite ni ukubera icyo uhora urushya umwerekeje, ndamwanya uzabireke. bwira umuntu ufite ngo ndabifite. nakubwira ko najyaga kugufasha, uko ari igihe bajya gufasha gutambuka, ari igihe bajyaga Imana akira izina rishya. abantu bumva bakiriye amazina mashya. ndimo ndabareba, ndabona mwese mwakeye ku maso, kandi buri wese yakira izina rye. ndimo ndabona abakobwa banezerewe, ndimo ndabona abasore banezerewe, ndimo ndabona abagabo n'abagore banezerewe, ndimo ndabona abantu bari bihebye bahumuritse, ndimo ndabona abantu batangiye kubona abana babo bari bameze neza. irindi zina Abrahamu we, ntuzongere kwita umugore wawe Sara. kuva none ujye umwita ntuzongere kujya wita umugore wawe Sarayi. kuva none ujye umwita Sara, nanjye nzamuha umugisha.
urumva kondisiyo kwakira izina rishya no kwita ibintu byawe andi mazina. Reka nsaba umuntu wese wicaye ahaguruke. Buri muntu wese abwira Imana izina ashaka kwitwa, buri wese agiye atureho. Erega n'ibiri Imana yagusezeranyije, niyo yakoze izakora ku cyavu ikagucana n'ibikomangoma, tangira uvuye imuka ku cyavu noneho ubyicaremo. Usanga uvuga ngo ndagushimira Imana ko nicaye mu bikomangoma, utangire kwirebesha nk'ibikomangoma nawe. Nanjye ndasenga nirebesha nk'umuntu ureba, nirebesha nk'umuntu ufite ijipo jambi, nawe utangire kwitwara nk'umuntu utwaye ijipo ya Pasiteri Kayitare. Amina amina. Mamagara umuntu muhagaranye nawe ku izina rye, muhamagare ngo uri kumubwira, muhamagare mubwire kuva none utangire kwitwara n'iryo zina. Imana ndavuga abantu bafite amasezerano. Amina amina. Haleluya haleluya. Niba ari ikizamini cy'akazi wasabye, tangira ko yita umukozi, akira izina ry'umukozi, utangire no kwirebesha nk'umukozi. Amina. Haleluya haleluya. Ari umuntu w'inshuti yanjye ufite icyifuzo cyo kugura amakamyo ya rukururana menshi no kubaka amazu y'amaparitema menshi. Niba nyumva ndagira ngo kuva none yitware nk'umuntu w'umuyobozi uyoboye kampani y'amakamyo akururana menshi n'amazu, nk'umuntu ufite amazu menshi y'amaparitema. Hamagara umuntu umuhagarariye ngo uri kumubwira, mubwire ngo kuva none tangira wifate gutyo, utangire wowe ujye wiyita bosi, ujye wumva uri bosi, wari kumenya kwiyita uwacitse, niyo wumve uri umuntu ufite imbaraga. Wongere kwifata nk'umunyagenge, wumve ko uri umunyambaraga, wumve ko uri umunyamavuta. Amina. Haleluya. Buri wese narambura amaboko ye, ndashaka gushyira amajwi hejuru, buri wese akavuga akagira ibyo ateraho amakashe nawe. Mana ndagushimye kuri mwiza, ndagushimye ko utwise amazina mashya. Twari dufite amasezerano ariko twari tumaze imyaka myinshi tukiri ba Aburahamu, none uyu munsi Mana ishobora byose umpindurira izina. Wongeye kuzankiza amaso ariko nari nkiyarwaye, kuva none ndi muzima, ndakura ubuzima. Kuva none mfite imodoka y'ijipesha, mfite inzu yanjye iruzuye imeze neza. Mu izina rya Yesu ndi umunyambaraga, ndi umunyamavuta, ndi umugabo ukorera Imana, ndi umukozi wawe wo kurinda ukabije, ugomba kwambura Satani abagabo n'abagore yatwaye. Mu izina rya Yesu wambwiye ko nzavuga ubutumwa ngo usibye na Amerika, warambwiye ngo usibye 2007 ndi mu cyumba cy'amasengesho, warambwiye ngo usibye na Amerika ngo n'uburayi bwose urabungabije. Ubu rero ndimo ndabwiriza muri Amerika, ubu ndimo ndabwiriza mu Burayi, ndimo ndabwiriza isi yose. Mana nuri indege ndagiye, ngiye mwivugabutumwa. Abantu bawe bose, buri wese niyakira izina rishya, buri wese niyakira izina rye rishya, buri wese naryitse. Abamarayika barimo barabyumva, barimo barumva amazina turimo kwiyita, abamarayika barimo barumva amazina turimo kwihamagara. Haleluya. Mwami w'abami, mutware utwara abatware, mu izina rya Yesu ndahanura impinduka y'amazina, ndahanura impinduka y'amazina. Amazina nahinduke, amazina twitwaga nahinduke mu izina rya Yesu. Twakira amazina mashya, twakira amazina mashya. Haleluya. Kandi Sarayi tumwise Sara, Sarayi niyitwa Sara, Sarayi niyitwa Sara, Sarayi abaya Sara. Abana bacu ni abanyabwenge, abana bacu barakomeye, abana bacu ni abakiranutsi, abana bacu ni abanyembaraga. Ingo zacu zirubakishije neza, ingo zacu zibaye nzima mu izina rya Yesu w'i Nazareti, mu izina rya Yesu risumba n'amazina. Data, itorero ryawe rirarinzwe, itorero ryawe ryinjiye mu bubyutse, itorero ryawe ryinjiye mu mbaraga. Ayo niyo mazina twahanuriwe, ayo niyo mazina twabwiwe. Ububyutse bwavuzwe mu Rwanda burabaye, u Rwanda rubaye igihugu cy'ububyutse. Niryo zina twahanuriwe, niryo zina twabwiwe. Mu izina rya Yesu w'i Nazareti twakiriye izina rishya. Haleluya.
mugabo w'amahanga turashira amazina mashya ndahanura amazina mashya mu rugo rwawe mu nzu yawe mu mirima yawe mu matungo yawe mu kazi kawe muri minisitiri yawe mu mirimo yawe aho ukora aho utuye haleluya kira izina rishya mana nkorera mana nizera mana ishobora byose wabwiye Aburahamu ngo ndi Imana ishobora byose ngo ntabwo uzongera kwitwa Aburahamu ukundi ngo uhereye none witwa Aburahamu tubaye Aburahamu haleluya Aburahamu mu rurimi rw'igiheburayo bisobanura sekuruza w'amahanga menshi. Sara nawe mu giheburayo bisobanura nyirakuruza w'amahanga menshi. Uvuga ngo birabaye muri jyewe, birabaye mu muryango wanjye, birabaye mu kazi kanjye, birabaye mu gihugu cyanjye, ububyutse burabaye, imbaraga ziramarutse, ubwiza bw'Imana buragaragaye. Oh haleluya twakiriye amazina mashya mu makorari yacu abakozi b'Imana haleluya mugabo w'amahanga muri mu ijuru n'isi. Bwira umuntu muhagararanye ngo ntuzongere kunyitiranya sha, mubwira ngo mfite izina rishya, mfite irindi zina ndabitahaye. Bya bindi majyambere bya bindi Imana yakubwiye cyagiye nibyo ugomba kwitwa uhereye none. Haleluya. Bwira umuntu muhagararanye ngo bya bindi Imana yakubwiye cyagiye, bya bindi Imana yakubwiye ugomba kubyitwa none. Akira izina rishya, ibyo Imana yavuganye nawe. Ndimo ndabona impinduka, ndimo ndabona abantu bahabwa andi mazina, ndimo ndabona amazina mashya, amazina y'ubuzima, amazina y'imbaraga, amazina yo kunesha, amazina yo kubaha Imana, amazina yo gukorera Imana, amazina y'ububyutse. Ububyutse burabaye, mutangira kwifata nk'abantu bafite ububyutse, mutangira kwitwa n'amazina ibyanyu nimubyita n'amazina. Ibyitwaga Sarayi nimubyite Sara, nimuhindura amazina. Igare ryitwa moto, igare ryawe ryitwa moto, ihene zawe zitwa inka. Haleluya. Akarabo kawe gato ukita ifamu, kirabo cy'inka cyawe gito cyita ifamu. Tangira kuvuga ko ufite ifamu, tangira ubyita andi mazina. Inzu yawe yita izina Imana yakubwiye, mushomano wa Yesu, inzu yawe yita izina Imana yakubwiye. Paseri yapi iwawe yita uko Imana yahavuze, tangira uhita uko Imana yahavuze. Oh haleluya. Abasumva Imana nimwiyita uko Imana yabavuze. Abatona Yesu mwiyita uko Imana yabavuze. Bantu bangurikiye, muntu ngurukira muri Amerika, iyita uko Imana yakuvuze, tangira wigendesha ko. Muntu ngurukira i Burayi, iyita uko Imana yakuvuze. Niryo zina Imana iguhaye, byari ibyo yakubwiye cyane. Kandi yongere kwita Sarayi, mwite Sara, Sarayi mwite Sara. Ibintu byawe byita amazina Imana yavuze ko byita uko Imana yavuze bigomba kumera. Haleluya. Nicyo cyabuze, tangira ubyita uko Imana yavuze ko bigomba kumera. Imana yavuze ko izagukura ku cyavu ikagushyira hejuru, tangira ubyita uko Imana yabivuze. Imana yavuze ko izampumura amaso, ndatangira kubyita uko Imana yabivuze. Abantu bafite ibyo Imana yavuze kuri bo bavuge ngo haleluya. Fata n'iminota ibiri ubyita uko Imana yabivuze. Imana yavuze ko nzareba uburyo ndareba, wavuze ko uzasubira abandi bavuga ko Yesu uranzamuye. Buri wese navuge ibyo Imana yamubwiye. Vuga ko bibaye, tangira ubyiyite mu izina rya Yesu w'i Nazareti. Wabwiye ko abana banjye baziga bakaminuza, ubu baraminuza.
wahebuje wambwiye ko nza aho haleluya uzangirira neza uzama gushingwa uzamuha ububyutse bukomeye wambwiye ko nzagira iherezo ryiza iherezo ryanjye ni ryiza mana data wambwiye ko nzajya mu ijuru wambwiye ko uzanjyana mu ijuru ubu nzaniriyemo ijuru rituyemo mu buryo bw'umwuka mana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo ndavunagura imbaraga z'amadayimoni birukana imyuka mibi abadayimoni bakwise andi mazina abadayimoni bakwise andi mazina ndayirukanye abadayimoni bakwise umukene abadayimoni bakwise umutindi abadayimoni bakwise uwabenzwe abadayimoni bakwita irumba abadayimoni bakwita umurwayi wa kanseri abadayimoni bakwise umurwayi wa diyabete ndabirukanye mu izina rya Yesu w'i Nazareti birukanye abadayimoni bakwise umuntu utagira amafaranga birukanye abadayimoni baguye umuntu utuye nabi uryama nabi ndabivuguruje mu izina rya Yesu abadayimoni bakwise umusinzi ndabivuguruje mu izina rya Yesu izina rishya ndahanura izina rishya orerebeke oibika oramararasha wakarabakaka oibika izina rishya sakuza kugira ngo izina rishya simuka witekerezo kugira ngo izina rishya urakoze mwami ndagushimye imbaraga z'amasezerano urakoze wera wa Isirayeli wabwiye Yeremiya ngo mbese Yeremiya uruzi iki aravuga ngo nduzi imboni y'umurinzi urahoreye ko n'indi jambo ryawe ngo ndisohoze mana hari inkoni imenaguye andi mazina twitaga inkoni y'umurinzi ivunaguye ikuyeho amazina mabi twari dufite iyo tumaranye imyaka myinshi ayo twakuye mu bisekuruza byacu ayo twakuye aho twabaye ayo twakuye uko twitwaye yose arahindutse duhindura amazina tugukomeye amashyi menshi cyane y'umuntu menshi cyane gatanu mu izina rya Yesu amen amen mwicare mukomera Imana amashyi menshi cyane tukasaba umuntu waje muri rusengero atarakizwa Imana iragukunda cyane Imana iragukunda niyo mpamvu yakuzanye niwari warigeze gukiza kera ubu akaba yari yaragubiye ntarambura ikiganza hari tumusengere umuntu utarakizwaho cyangwa wari waragubiye Imana iragukunda urukundo rwinshi rambura ikiganza mujye mukomera Imana amashyi mbona hari ababirambuye abarambuye ibiganza nimuhaguruke abarambuye ibiganza nibahaguruke abarambuye ibiganza nibahaguruke komera Imana amashyi abarambuye ibiganza nibahaguruke n'abatari bahagurutse nibahaguruke Imana iragushaka muri iri teraniro Imana iragukunda niyo mpamvu yakwinjije uyu munsi hagurutse bangahe warambuye ikiganza haguruke ukomeze muhaguruke hagurutse umwe ni mwinshi nambura amaboko yawe yombi urusengere ngiye kuvuga amagambo uyasubire muvuga ngo mwami vuga cyane ngo mwami Yesu uyu munsi wa none mbikuye ku mutima fasha umwanzuro wo kuwakira mbabarira ibyaha n'ibicumuro byanjye hanagura izina ryanjye mu gitabo cy'urupfu byandika mu gitabo cy'ubugingo kuva none ndakijijwe amen reka ngusengere nanjye Mana yo mu ijuru ishobora byose Mana iduhinduriye amazina ikadutwiza andi mazina umuja wawe nawe umwise izina rishya yari umunyabyaha ariko wese umwana wawe yari yarazimiye ariko aragarutse yari afite izina ryo kuba mu mwijima ariko umuzanye mu mucyo Mana ukuri izina ryo mu gitabo cy'urupfu uryandika mu gitabo cy'ubugingo ndamusengera amaraso ya Yesu Kristo amwagira mweze Mana umubabare intege nke zose n'ibyaha byose yakoze umukize umuvumo wabyo mwambike imbabazi zawe n'ikamba uhereye none yitwa izina rishya mbisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen Imana ibahe umugisha hanyuma ntugende batakwanditse bamenye aho utuye bakwiteho Imana ibahe umugisha ejo muzararike abantu benshi ejo tuziga amagambo akomeye cyane kandi turacyari kuri insanganyamatsiko yacu Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu amen.